noneho hari ahantu bageraga bakavuga igitero bakivuga bagahita bampagurutsa ngo wibuke kiboko wibuke shiku ngo wibuke iminsi wamaraga ngo ukorera umutware nta naguhembe maze wishimira ubwigenge ako kanya nabaga ngize ikibazo gikomeye mu ishuri hari umwarimu umwe wanyigishaga ntajya nibagirwa bitaga biya agahita mpagurutsa ngo wumvise waguruka akabangejeje imbere y'abandi banyeshuri ngo urumva ngo icyo gitero icyo kivuze urumva nari umwana muto ntanazi nibyo bivuze nkatega amatwi akabarankubise ngo ikiboko ngo zicyari cyo nti ntacyo nzi ngo mwara dukubitaga akabarankubise abanyeshuri bakabarasetse bakaba bavugije induru urumva nahitaga nkomereka cyane nkababara nagera mu rugo nkababaza nti gashaka buhake ni ibiki nkataha nabyimba byimbye yankubise agahita nyigishiriza w'histoire ngo batutsi ngo muzuko bari bateye ngo bari bafite imbavu ngo 16 n'ubu ngubu nyangira amatsiko imbavu dufite uko zingana bakatwigisha histoire yapfuye nkuko bavuga ngo batutsi ngo bafite imirizo ngakubitwa kubera iyo ndirimbo reka nkubwire hari ikintu kimwe kimbabaza kugeza ubu ngubu biriya umuntu warokotse akaba mu buzima nk'ubwo twabayemo akarihirwa na farije agafashwa n'ingabo z'igihugu kuri iki gihe akaba pfobya uzi ukuntu uwo mwita yararenzwe amaze kurengwa biranambabaza cyane kuko birambabaza nahagera nkumva ngize n'agahinda cyane umurescape wibagiwe yibagirwa nabi kandi umurescape wibagirwaho twavuye njyewe namubara ko arenze n'intera hamwe arenze za ntera hamwe zatwishe arenze babagome ntekereza ko umurescape wapfobeje burya rutwa n'uwapfuye murakoze cyane duhaye ikaze abantu bose bakunda ibiganiro bya Intsinzi TV ibiganiro byubakiye ku mateka n'umuco by'u Rwanda ariko twagera mu mateka nyirizina igice cyihariye cyo kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 aho tukatinda tukamara umwanya munini kuko ikibi cyari cyaganje icyiza umwijima wabundikiye urumuri tugashaka rero ko uwo mucyo iyo neza urwo rukundo rwari rwabuze icyo gihe ariko mu myaka 2017 u Rwanda rubohowe na Jenoside yakorewe Abatutsi hagaritswe uwo mucyo n'urwo rumuri bikaba bitangiye kwimakazwa n'impamvu tuhaguma cyane kugira ngo kuko urwo rugendo rw'ibyiza rw'u Rwanda rutazima dukomeze turushimangire tujye kuganira n'umubyeyi Rose araza kutwibwira birambuye hanyuma twumve ubuhamya bwe gutotezwa kubabazwa no kurokorwa twinjira mu buzima uze guhera aho ushaka ngiye uko amaso mpanda abona wari mutoya nimba ibyo muri za 90 wari ubizi uhera ahantu ushaka hose hanyuma tuze gukomeza tuganira ndaza kugutega amatwi aho ngira amatsiko ndaza kuba nakubaza ushoje murakoze ikaze murakoze cyane ndishimye kuri uyu mwanya w'igice cy'ubuhamya bw'ubuzima twabayemo muri Jenoside biradushimisha kuko n'amateka yacu kandi tuzayasigasira kugeza igihe n'abuzukuru bacu bazajya babimenya ndetse n'abana bacu badukomokaho bakabimenya kuko n'amashami yashibutse reka rero ntangire igice cyanjye cy'ubuzima bwanjye mbibwira nitwa Madamu Gashayija Mukayiranga Marie Rose ndubatse nyuma ya Jenoside nagira ubuntu Imana impurugo mfite umugabo na famiye y'abana batanu ndashimira Imana rero ko iyo nzira yose naciyemo ko ubu nitwa mama w'abana nkitwa umubyeyi rero Frigence biragoye njyewe njya numva ari nk'inzozi igitondo kimwe gucya wari ufite famiye navukaga mu muryango w'abana batandatu ukisanga bose bapfuye papa wawe yapfuye mama wawe yapfuye basaza bawe bapfuye dusigaye turi abana babiri nsigaranye na mukuru wanjye witwa Mukayisire Marie Jeanne njye nari bucura bw'iwacu nitwa nyine amazina natangije mbabwira
kubivuga rero no kubitangira umuntu aba yumva ari usubiye inyuma mu gice cyawe cy'umubabaro cyangwa se mu gice cyo kongera kwibuka inzira y'umusaraba twaciyemo. Mbere yo kugira wagize ikibazo cy'amatsiko urambwira uti ndabona uri muto cyane. None wongiyemo ng'abana batanu. Uti ndabona igihe cyo muri 90 sinzi wenda ko ariho watangirira. Ariko koko nari muto ariko nzimo n'ubwenge kuko genocide yabaye mfite imyaka 15 rero ndashimira Imana ko iyo myaka 15 umwana abazubwenge cyane ko no nakera wabonaga dufite igikuriro dukurikije uko twarizwe mbere yo kugira rero ngo ntangire igice cya Saint-André na ndakurobeshaho gatoya ikintu mu buzima bwanjye cyambabaje mbere yo kugira ngo tugere muri Saint-André nisanze mvuka mu muryango papa yari muganga nisanga papa baramwohereje gukorera mu Ruhengeri twabaga ahantu kera bitaga hitwa komine Nkumba ni mu majyaruguru twisanga muri ako gace tuhavukiye papa ari umuganga avura mu bitaro byo mu Kinoni nisanga nyine ndi umwana wa muganga tubayeho neza turi abana bakundanye n'ababyeyi kuko twebwe twagiye nge niho navukiye ariko ab'imbere yanjye bavukiye Kigali papa yakuraga irutongo amateka rero ya genocide bagenda babimura nyine abatutsi babajyanaga ahantu hatari heza twisanga rero araho ku gace turimo muri prefecture nzima wasangaga urugo rw'iwacu kwa Kaniziyo ari twe batutsi bahari tugatotezwa muri secondaire muri primaire ndabyuka ko nahigiye primaire kuvana mu wa mbere mpava ngeze muri 6e mu primaire icyo gero byari ntambara ikomeye cyane muri classe bavuga ngo abatutsi nibandi ukisanga muri yo classe ni wowe urimo wo kwa Kaniziyo bagera muri 5e wenda cyangwa se 6e bagasanga musaza wanjye ni urimo tugira inzira yo gutotezwa cyane tubana n'abana batwikanga natwe tubibona kugera rero inzira isa naho yambabaje cyane ndabyuka ko bigaga histoire akaba ari twe batanga urugero baririmba ya ndirimbo ya gashaka buhake bakaririmba ari twe bareba icyo kintu iyo uri umwana wiga muri secondaire cyangwa primaire kiragukomeretsa wisanga utandukanye n'abandi bana ukibaza se byagenze gute kugira ngo bigende gutyo ndabyibuka ko nigeze gutaha rimwe bimeze nabi mvuye gukora ikizame cya exeta baza banyirukankaho nzamuka nirukanka ngeze mu rugo mbaza mu rugo ntari ko habaye iki kuki abanyeshuri banyirukankaho bashaka kunkubita bashaka kunyica habaye iki mu rugo ukabona babuze icyo bagusubiza bakakubwira bati mwana wanjye twisanze ari uko bimeze ubwoko turimo ntibwemewe ariko Imana iratwemera mwebwe mujye mukundana kuko ababyeyi bacu batwigishaga gukundana rero ikintu gisa naho cyambabaje ntaragera mu buhamya bwa Saint-André nibuka ukuntu papa yavuraga abantu bose atarobanuye nta muntu n'umwe arobanuye ariko igitondo kime twisanga mu rugo dutewe turaterwa muri 91 mu rugo ariko tugira chance mu rugo hari papa na mama na mubyara wacu umwe wahabaga twebwe turi Kigali mama atagikunda ko turuhukira muri vacances aho nyine kuko byari bikaze cyane ababyeyi babaga bareba kuri twisanga tutewe mu rugo n'abantu papa yabyaje banyina n'abantu twareze bazaga mu rugo n'abantu twakamiye abantu babaye inshuti zo mu rugo twisanga igitondo kimwe aribo baduteye mu rugo baratema papa baramutema cyane mama by'umugisha arihisha ntibamubona kabyara kacu bagakorera ibyamfura mbi baragakubita baragatemagura ariko iby'Imana ntibapfa mu gitondo tuburu dutabara ababikira baba sevensa kuko papa ariho yakoraga baza mu rugo basanga bimeze nabi batabarijwe n'umukozi wadukoreraga mu gitondo aje mu kazi nk'uko bisanzwe asanga mu rugo byabaye bibi icyo kintu rero cyarantushije cyane kubera ko twahavuye muri 91 papa yitaza i Kigali akomereza ubuganga ikinyinya twinjira ikinyinya muri 91 tuzi ko nyine
tuje mu byiza noneho turuhutse twinjiye muri bene wacu reka bariko mbyita tuvuye mu gice twavuga ko ari igice cy'abantu bameze nk'inyamaswa niko byari bimeze ariko ayo mahirwe ntiyabaho kuri pasika ndabyibuka ko aribwo natandukanye n'ababyeyi banjye kuri pasika ikinyinya twasomewe misa ya padri Mutsindashyaka sinjya mbyibagirwa arimo avuga ngo abanyakinyinya mutegereje iki ko mbona misa yuzuye abana b'abatutsi gusa mwebwe mu kuki mwicaye mutarakora icyo gihe umuntu wese wari mu misa yayisotsemo ahungisha ubuzima bwe mama rero aravuga ati bana banje mureke dusezeraneho mujye Kigali hanyuma njyewe na so dusigarane hano nzapfane na papa wanyu ariko batabanyiciye imbere icyo gihe bari batangiye kujyana abana b'abatutsi ikami kujya kubicirayo kubakubita abana b'abasore batangiye kubakubita mama rero dusangira ni nabwo bwa nyuma tuherukana na famiye mperukana na famiye turicara dusangira nabo hanyuma tujya Kigali njyewe rero nza kumumena kwa musaza wanjye niwe wari mfurayi wacu Rutayisire John yaratuye kumumena njye rero nza muri famiye njya kumumena musaza wanjye wundi ajya Nyamirambo asanga yo mukuru we wari utuye Nyamirambo kujya nyuma mukuru wanjye wundi ajya mu yindi famiye mbese urumva turatatana mu byukuri mu rugo hasigara papa na mama sasa rero ubwo ngiye kwinjira mu nzira ya Saint-André inzira y'umubabare iteye agahinda ubwo rero hari itariki esheshatu kinani indege baraye bayihanuye ninjoro turi kumumena twumva radio nyine bavuze ko ikinani gipfuye finally urumva ko twagomba gukurikiraho gupfa twari duturanye n'abantu benshi b'intera hamwe zitandukanye kumumena mu gitondo itariki zirindwi musaza wacu aravuga ati dupfumure twinjire muri Saint-André twe dutangiye kubona abantu benshi batangiye kugenda bagenda bapfumagura mu mirima noneho twebwe by'umwihariko twari dutuye munsi ya Saint-André kuri ririya shyamba rigaruka nk'inyuma twahise rero twinjirira hariya mu ishyamba turazamuka kwikubita muri Saint-André duhingukira ku kiriziya ariko duhingukiye ku kiriziya mu kiriziya hari harimo abantu benshi cyane benshi kandi twe dufitemo umwana mutoya ufite umwana musaza wanjye wari ufite nk'umwaka umwe n'igice ndetse n'umugore wa musaza wanjye atwite biba ngombwa rero ko tutari bwinjire muri ako kavuyo k'abantu benshi musaza wanjye aravuga ati reka tumanuke twinjire muri chapelle twinjira muri chapelle itariki zirindwi dutangira rero n'inzira y'umusaraba ibabaje itariki umunane niba ntibagiwe muri mu kiriziya hejuru bateramo grenade binjiramo batangira kwica abantu ubwo twebwe turi muri chapelle hepfo inzira y'umusaraba rero y'abatutsi iratangiye yo muri Saint-André ndabyibuka twari turinzwe n'interamwe zikomeye harimo abitwa bakigingi ntabwo byari byoroshye kugira ngo mu by'ukuri imana iturokore hari igenja nibaza ntari ko se buriya nabyita ko bari abantu bari bambaye umubiri ise bari bakira abantu bahumeka nkatwe n'ubu njya nibaza nkibaza ngo kiragihe kuko abahutu kwica abatutsi bakica bakamaraho bumvaga njya mbitekereza muri mine yanjye nkumva naniwe kubyakira nkumva sinibaza ukuntu umuntu yakwica undi nta kintu bapfa akamwica kugeza aho mutemagura so muri rero muri kiriziya abantu batangiye gupfa umuborogo tumva bitangiye kuba byinshi amagrenade muri chapelle rero twebwe turaceceka ariko urumva natwe twari dutegereje ikiri bukurikireho kugira ngo twipfire njya mbyibuka ko musaza wanjye yajyaga agerageza kugira utya wenda ngo asohoke ajye kuzana amata y'umwana kwa padiri ko twe dufite umwana mutoya ukeneye kunywa ariko uwo munsi twiriwe nta muntu n'umwe ubasha gufungura kuko twe dufite ubwoba nta muntu n'umwe ubasha gufungura chapelle iryo joro ngira ngo ni nabwo Annonciata waririmbaga muri ririya torero ry'abatanga mpundu nibwo yapfuye hapfuye abantu benshi cyane bo kumumena bapfiriye mu kiriziya hanyuma rero tuguma muri chapelle
itariki 8 itariki 9 itariki 10 kuri 11 ikindi kintu ntashobora kwibagirwa gisa naho wabonaga turi mu buzima bwa nyuma itariki 11 musaza wanjye bitagaruta Isire John asaba padiri Chrysostoma kumubatiriza umwana we kuko twabonaga bitangiye kumera nabi hirya no hino abantu binjira bapfumura bavuga ko kumumena amafamiye yatangiye gupfa abantu benshi batangiye gupfa ndabyibuka ko icyo gihe telefone zari zikinakora sinza ahantu umusaza wanjye yagiye niba ari kwa padiri aza atubwira ko famiye yacu natwe mama bamaze kumwica ikinyinya mama kuko niwe wapfuye mu bambere itariki 7 ikinyinya bahita bamwica ndabyibuka ko abivuga ntabwo narize nta muntu wari ufite ubumuntu bwo kurira ubu dusigaye abariskape dukomwaho nakantu gatoya ukabona tugize emosiyo turarize cyangwa se turahahamutse kubera iki ni ingaruka z'uko kiriya gihe twahuye n'ibikomere byinshi turabipfukirana ntitwarira ubu rero biba bitangaje nk'umuntu ugeze mu myaka nk'iyanjye hano nshobora kuba naturika nkarira cyangwa nkagira emosiyo ariko ni ibikomere by'uko tutigeze tubona igihe cyo kurira hanyuma John asaba padiri kumubatiriza umwana aravuga ati ndifuza ko umwana wanjye umubatiza tutaza gupfa umwana wanjye apfanye cyaha cy'inkomoko padiri yaramwemereye urumva kuko twari impunzi twese nitwe twagiye muri iyo misa itariki 11 padiri adukorera misa isa naho ari misa ya nyuma twagiriwe muri chapeli nimugoroba nka saa 10 ndabyibuka ko padiri Chrysostoma ntabwo namwibagirwa imana ijye imuha umugisha kuko kubona umuntu ushobora kugufata amasogonda abiri muri kiriya gishya yabaga ari intwari ikomeye kuko yatubanye igihe kinini atugaburira aduha ibyo kunywa ibyo kurya yaragerageje pe kandi nawe atorohewe ndabyibuka ko iyo misa wabonaga yahahamutse aradusomera misa aravuga ati ubona nawe padiri byamucanze ati nje kubasomera misa ariko nanjye meze nk'uwahungabanye sinibaza ikintu abatutsi mwakoze ati natwaye abantu ngiye kubavuza barabanyaka bamwe barabica ati kugeza n'ubu ndacyabona message zimbaza ngo aba inyenzi mbitse muri Saint André kuki ntazitanga ati ariko mpamya neza n'Imana ko muzazukana na Kristo wapfuye kuko wabonaga misa arimo adukorera ari nka misa rwose yo gusezera nubwo yari misa yitwa ko ari ibatizwa ry'umwana wa musaza wanjye ariko buri muntu wese asabaga Imana kwakirwa kuko urupfu rwo twararubonaga ko turutegereje rero umwana wa musaza wanjye misa iratangira Marene we yari mushara hari ikintu kijya kimbabaza icyo genda byibuka bari bahagaze imbere kwa kundi nyine Marene n'ababyeyi y'amagambo padiri akubaza Marene wemeye kuzarera uyu mwana mu bukristu mu nzira ya gikristu mujara aramureba aramusubiza ati padi ati nimba nkiriho ndabyibuka ko neza umwana bamaze kumugeza amazi ku mutwe iyo misa ntabwo yarangiye twagiye kumva umva ikigrenade kirakubise urumva kuko urumva twararirimbaga nubwo twaririmbaga buhoro wendiri pareko nk'ijwi ryasohotse twumva grenade zirakubise nyinshi cyane misa tuba tuyitayeho nta nubwo twahajijwe rwose ariko njye nshimira Imana ko musaza wanjye yapfuye icyo yasabye Imana kibaye kuko umwana yari bari bamaze kumubatiza hagiye gukurikiraho ya mihango yindi yo gutura guhazwa ibyo ntibyabayeho ndibuka ko twisanze twese dusohotse turwanira mu muryango dusohoka kuko urumva bavizaga iyo chapeli barimo batera amagrenade noneho na padiri ariruka twese misa tuyitaho ngaho twinjira mu matuwarete noneho padiri rero bimaze kuba nka saa 11 nta muntu winjiye ubwo hari Leonce padiri aravuga ati chapeli mwigarukamo noneho nimufate igice cy'amashuri cy'inyuma atugabanya hari amashuri y'ama etage igice kimwe cy'abahungu kijya hasi abandi b'abagore n'abakobwa n'abana tujya hejuru
ndabyibuka ko twari muri chambre niba ntajya nyibagirwa umenye ari 11 kuko izabaga zifite amanimero tuduhita iryo joro tuzamuka tujya mu mashambre ariko dufite ubwoba bwinshi bw'urupfu pe ubwo inzira y'umusaraba yari itangiye ya Saint-André itaki 12 tubyuka bimeze uko nguko tubona hirya no hino turebera mu birahure twe dufite umubyeyi mujara niwe twabanaga muri chambre ndabyibuka ko yakundaga gusenga cyane nari umwana ariko urumva imyaka 15 simike agafata ishapuri byatangira gusenga umuntu wese akumva mu byukuri gusenga byagucanze ariko nge mpamya neza ko abantu bapfuye kiriya gihe niba ijuru koko turizi ko ribaho mpamya neza bari abantu ko bagiye mu ijuru kuko twese roho yacu twe twamaze kuyerekeza mu ijuru itaki 16 rero iyo niyo finale noneho aho niho noneho finale ntabwo njya mbyibagirwa ukuntu itaki 16 mu gitondo ubwo nyine ngo abasore bacu bari batangiye kugira ubwenge bwo kutongera kurara mu mazu ndabyibuka mukasa ntararangize iki gice cy'ubuhamya ndashimira umurasta bita mukasa yabaye intwari mu bushobozi bwe niwe muntu wagerageje kujya afata amafamiye amwe namwe akagenda akayavana mu rugo kugira ngo yinjize muri Saint-André Saint-André niho twabonaga ko ari ubuhungiro kuko ngira ngo kera twajyaga tuvuga ngo uwahungiye mu nzu y'Imana ngo ntacyaba niyo mpamvu n'abantu benshi bagiye bapfa kubera ko twumvaga ko nyine inzu y'Imana nta muntu wayitera ariko bari abantu bari babaye ibikoko nkarabibonye ko n'abapadiri bamwe bigishaga kwica inzu y'Imana yari yabaye ibagiro by'abatutsi niko byari byifashe noneho iro 13 rero ha ni date ngeraho nkitsa imitima cyane kuko nabonye isi tuguyeho mbona ijuru turaribuze tubona umwana abuze nyina mukasa rero aza kubwira abagabo bari baturimo basaza bacu abagabo bari bagikomeyemo arababwira ati ibintu birakaze njyewe mbasha kwisha mu mashyamba nimuze dukora inama abantu b'abagabo ntimuzongere kurara mu byumba kuko ibintu birakomeye hirya no hino amafamiye yatangiye gupfa kivugiza abantu barimo barapfa rero ntimwongere kurara n'abagore mu mashambure bakora inama mu gashyamba nyine bavuga uburyo bagiye gutangira kwirinda ako kanya sinjya mbyibagirwa hari minwari yaje muri Saint-André hari famiye zimwe na zimwe wenda z'amacuti yabo batwaye noneho babonye interamwe zibonye iyo modoka ya minwari isohotse muri Saint-André baravuga bati kabisa batangiye kudutwara abantu nge nkeka ko ariko byagenze ako kanya twagiye kumva ndabyuka ko twabaga muri etage hejuru narebye hasi gutya ndebye muri etage musaza wanjye yari yasohotse bagiye muri iyo nama tugiye kumva amafirimbi frija byari ibintu biteye agahinda kumva amafirimbi avugiye rimwe tukumva batangiye kurasa hejuru tubona batangiye kwinjira ab'imihoro bakurikiwe n'abasirikare bafite imbunda noneho urumva babasaza bacu bari mu mashyamba abenshi bahise bagaruka biruka nka musaza wanjye wenda byibuka ko abandi bo babashije gusubira inyuma ntibagaruka imbere abenshi wenda baranarokotse ariko abandi baranapfa wenda bagiye bahura n'ibyo bihunge byari byinjiye musaza wanjye ndabyibuka ko yaje yirukanka humagira aravuga ati ntabwo nshaka kubata urumva yari afite umugore utwite afite inda y'amezi 6 afite umwana w'umwaka umwe mu byukuri nk'umuntu w'umugabo responsable we yumvise ko kwihisha ahari ari bube famiye ayiriye kuko yaje yirukanka avuga ati ndagarutse ngo mfane namwe ntabwo ndibubahunge ngo mpunge umugore wanjye n'umwana atari ko mwitegure tugiye gupfa kuko harimo harinjira abasirikare twiyeze ndabyibuka ntabwo byari byoroshye twagiye kubona turakinga turakomeza tumaze gukinga dukomeje
tugiye kubona tubona abasirikare barinjiye induru amagrenade hari abana bari hasi b'abahungu babasha gutera grenade ni nayo mpamvu twagize ibyago byinshi hari cyane bateye grenade babona ko harimo abantu bafite intwaro noneho urufaya rurabakwere bararasa mu mashambre bararasa bagera igihe nyine binjiramo ndabyibuka ko binjiye hejuru hasi batangiye gutema imiborogo abasore bavuze induru abana bavuze induru hari ikintu ntashobora kwibagirwa kuko bagiye kuza kutwica bazanye Padre Chrysostome bamushyira hejuru bamubwira ngo do inyenzi zawe wahishe hano igihe kirageze ko tuzirangiza hari ijambo numvise Padre avuga aravuga ati mwambabariye mukica nuko icyo mbona mwaje kukwica ariko nimumbabarire mwe kwica abana mwe kwica abagore iryo jambo petwa nararyumvise kuko numvaga mfite amatsiko yo kumenya uko tugiye gupfa ndimo ndeba cyane ndimo nkanura amaso bageze ku rugi rwacu rero twanga gukingura ubwo batayari hanze hasi bari batangiye gutema turimo tubyumva imiborogo induru nta muntu barasaga baratemaga gusa barasohoraga abantu baranyiza interamwe akabari zo zitema muri Saint-André uza kubeshya ngo yishwe n'isasu abo barashe n'amasasu babarashe bamaze kubasohoramo ariko abarimo imbere baratemye baratema kugeza twumvise abantu bacecetse bageze hejuru muri chambre yacu rero twanga gukingura abandi bose mu mashambre yose basohotse bavuze induru bati mukingure mukingure bataba batereramo grenade noneho urufunguzo kubera nubwo baturaho twarushyize noneho umusirikare umwe arebera mu idirishya ngo kumpeka inyenzi zicyuzuyemo hano ngo twakoze ibiki kuko abangaba inyenzi ngo zicyuzuyemo hari umwe warebyemo gutya amenya musaza wanjye ahabwa ngo ngo najyo naracyarimo ahita agira gutya yohereza ngo mukingure tubura hano twashyize urufunguzo kubera ubwoba bwinshi arangije agira gutya yohereza imbunda mu idirishya arasa musaza wanjye mbonye yohereje imbunda gutya mu idirishya nari munsi y'igitanda musaza wanjye we kuko yari muremure cyane yari yananiwe gukwirwa munsi y'igitanda we yicaye avuga ati nubundi tugiye gupfa nta mpamvu yo kugira ngo nkomeze niyishanye n'abagore munsi y'igitanda reka ngiye ngume hejuru arangije amubwira ngo John ngo fungura John aramubwira ati nta rufunguzo twabuze aho ruri ahita avuga ngo ese ubundi uracyariho wowe undaraceceka arangije afata imbunda gutya aramurasa mbonye agiye gukanda gutya kumurasa ngira ubwoba mva munsi y'igitanda yari yicaye hejuru njya munsi y'ikindi gitanda mbese ndambukiranya njya munsi y'ikindi gitanda maze kuva aho ngaho Imana niyo ijya irinda umuntu amaze kumukubita isasu rica mu kuguru kwe rirambukiranya rijya muri cya gitanda nari ndimo rihita rishwanyaguza umukozi wacu wadukoreraga ikibero kirashwanyuka ako kanya bahita barasa ubwo interamwe ziba zatangiye kumenagura ibiyo by'icyumba twari turimo bahita rero bararasa urugi noneho urugi rurafunguka mbega inzira iyo nzira sinjya nyibagirwa kuko muri ako kanya barimo barwana no kwinjira nashatse kwiyahura ndeba gutya mu hejuru muri etage numva nshatse kugira ngo mite nsota ngwe hasi nshwanyagurike noneho ndebye gutya hejuru mbona hasi hariyo abasirikare batunze imbunda hejuru kuko bashaka kugira ngo bari batagire ucika n'umwe kuko Saint-André yose bari bayigose mbona birakomeye mbona n'umundi n'ugupfa no gupfa nguma hamwe bamaze rero kudusohora urumva hasi bari barimo gutema batema abagore barira abana barira badutondesha umurongo hejuru abagore abana abakobwa twari turimo batudyamisha hasi abahungu barabakuramo barabasohora ariko noneho visage ntajya nibagirwa mbona bagaruye musaza wa urumva musaza wanjye bari bamurashe avirirana yambaye amasogisi agiye gusohoka bamugumisha mu cyumba we baramubwira ngo twereke imbunda utunze mu by'ukuri hari ahantu harimo gutotezwa kurenza ubwenge uribaza tocari bagukoreye yonyine kongera kukugerekaho ngo duhe imbunda musaza wanjye arababwira ati nta mbunda mfite
ati ahantu koko murabona mfite imbunda ni musake imbunda nabaho mu mateka sinzi gukoresha imbunda guhowe guhowe usa gutyo ngo nirire izuru bakajya bamugira gutya barasakasatsaho mu cyumba imbunda barayibuze barangije barongera baramusohora bagenda bamukubita noneho numva batudyamishije hasi umwana we abonye ise batangiye kumucishaho urumva yari umwana w'igitamba mbuga utangiye kumenya guhamagara papa mama atangira kubyukaho twudyamye arimo avuga papa papa n'umwana rutangiye kwiga guhamagara papa we mama wakamufunga umunwa tudyamye aho hasi noneho ngiye numva birandenze mbonye ukuntu bagiye bakubita ndabyibuka ko bakubise musaza wanjye mu mutwe imbunda mbona ubwonko bwe bumeze nk'ubuturitse ajye aravirirana arahindukira ahindukiye aradupepera adupepe ndavuga nti ni emosiyoso zigomba kuba frija adupepeye ndamubwiye mbona birakazi ndahaguruka mpagurutse ndagenda ndirukanka meze nk'aho mukurikiye arongera arahindukira arongera arapepera mpita mfata umusirikare kuko nyine urumva bari barimo batema induru zivuga none mfata umusirikare ndamubwira nti wambabariye ukandasa arambwira ngo ndamubwira mfite amafaranga menshi ndagira ngo ndase ko numvaga mfite ubwoba cyane bwo gutemwa mbona hasi barimo babatema ndamubwira mfite amafaranga menshi arambwira ufite angahe ariko njyewe akaba ari sinye yo kugira ngo mutere umujinya ahita ndasa nta mafaranga nari mfite mu by'ukuri sinzi ukuntu nisakasatse gutya mubeshya nkora mu jinks nayo nambaye nkora mu mufuka gutya nkoze mu mufuka nkuramo igiceri cya 50 sinzi nuko cyagezemo ndamba ndamuhereje ntakira atabwira mugenzi we ngo urandebere iki gikobwa sha ngo kirama 50 francs ngo urabona agasuzuguro k'abatutsikazi ngo n'uyu nguyu ungana gutya ngo urabona ukuntu adusuzuguye ariko njyewe nashaka ngo agire umujinya ndangize sinzi uko byagenze uwo munsi ngo bari bahawe itegeko ryo kwica abagabo gusa nta mwana w'umukobwa bakozeho nta n'umugore arangije ahita nsunikisha n'ubu hano mpagira inkovu ahita nsunikisha bayonete cya cyuma cyo hejuru aransunika ngo agende uragwa ku bandi ngo ntabwo ndi bukwice ngo nanjye ngo uyu munsi ngo ndumva nta maraso y'abagore nshaka n'abakobwa aransunika aranjomba ndanakomereka hajya habaho agakovu gatoya ndagaruka ndongera ndyama hasi musaza wanjye bagenda bamukubita avirirana barabasohora n'abandi bahungu benshi hari harimo musaza wa mamandine bitaga Viani hari harimo abahungu benshi bo kumumena bagenda babasohora barabatwara urumva hasi bari bamaze gutema abasore benshi tubireba kuko urumva twari hejuru muri etaje tureba imirambo aho ngaho babagabo barabatwara musaza agenda ubwonko bumeze nk'ubwasohotse babagejeje imbere kuri nko kuri portage abagabo bose babashyiraho ngaho kuri portage ya Saint-Andre barabarasa urufaya amasasu twagiye kumva twumva amasasu menshi abantu baraboroga tugiye kumva twumva baracecetse duhita tuvuga tuti birarangiye byari bibaye 10:00 binjiyemo 9:00 urebye kwica byarangiye 12:00 tugiye kumva twumva bameze nk'aho bacecetse aho twari turi turavuga tuti ibya basaza bacu birarangiye abari bafite abagabo bararira bati birarangiye ariko kurira twumvaga ko natwe bagiye kugaruka inyuma bakabirangiza hanyuma njya mbyibuka ko bamaze kwica barangije interamwe zasubiye inyuma zikajya zihorahoza abakiri makuka ndabyibuka ko Theophile yari arimo umugabo wa Mujara ariko we Imana ikinga ukuboko bigeje ngo mu 9:00 z'ijoro ava mu ntumbi ngo aravuga ngo sha niba hari uwumva ngo nankurikire yumva nta muntu umwumvise kuko bose bari bapfuye barangije ariko hagati aho ngaho umugore wa musaza wanjye urumva yari umugabo we yakomeje kumva ashaka kumenya ko umugabo we yapfuye byarangiye ndabyibuka ko yansigiye umwana arambwira ati reka ngende gatoya
nje kureba uko bimeze kuri portage ndebe koko ko byarangiye ndamubwira mama Mireye wahagarutse twumvaga dufite ubwoba ariko umugabo umugore w'umuntu ni igikomeye ajya kureba ko umugabo we byarangiye arasohoka ahantu muri etage twari turi aragenda ageze kuri portage asanga abantu bose bapfuye agarukarira yari yambaye ibitenge bibiri numva yaratwitinda nkuru igitenge kindi akikuramo cyorose umugabo we niwe wagarutse aratubwira ati mwihanagure byarangiye urumva rero ro 13 twaraye mu bintu bibabaje aba abatarashira mu mwuka hari abasore bari hasi batarashira mu mwuka bahamagara mwaduhaya amazi umva turi mu maraso turi mu bintu biteye agahinda turi mu bitanda byuzuye amaraso turi mu bimene iryo joro rya ro 13 ryari joro ribi ryo muri Saint-Andre ndabyibuka ko hari abantu bakeya padri yarahishe muri iwe mu rugo abo nibo bantu batagezweho kuko bumvaga kwa padri wenda nta bandi bantu bariyo ndabyibuka ko iryo joro ro 13 twareye twumva butari buke bukeye mu gitondo rero ro 14 umunsi nawo urumva twaraye mu nkomere abantu bareye badusaba amazi ntitubasha kuyabaha byari ibintu biteye agahinda kuko njya nibuka ubu ngumu nkumva no kubisubiramo turacyafite umwuka muzima abarescape kuba tukibasha kuvuga ibi bintu umuntu atarasaze ngo ajye indera cyangwa se utavuga guzwa ukaba ukibasha gukurikiranya Imana igihe umugisha inkotanyi zacu ihe umugisha Perezida wa Repubulika Paul Kagame ntabwo twabona icyo tumuha ndabyibuka ko kugira ngo ro 14 bukeye mu gitondo saa 3 twumva nta igice cy'ubuzima bwacu gisa naho cyarangiye urumva twa mu byukuri navuga ko kiriya gihe niyo natwe dupfa mpamya neza ko bari abantu bapfaga babaga barangije gupfa uzi ko umuntu yagiye gupfa yinjira mu rupfu umutima ubwonko kuko twabyinjiyemo finally biba byarangiye ngira ngo n'ababatemaga ntabwo bari abahumvaga bababaye kuko umubiri wari wamaze kubigiti njya nibuka ko numvaga njyewe nta natekereza ko ndi bupfe nkumva nabyakiriye ro 14 rero mu gitondo tugiye kubona tubona intera hamwe ziraje ariko tugiye kubona nkundi nka kubera ko zatubereye igitambo njya nibuka ko twagiye kubona tubona mu gitondo ro 14 tubona intera amwe ziraje turavuga tuti none birarangiye baraje kutwica tu nitwe twari dusigaye birarangiye noneho turebye gutya baje bagiye kwinjira babona inkadi urumva ukuntu Imana igitanga igitambo turangije inka tubona batangiye kuyica batangiye sinza w'inka yaturutse pe tubona batangiye kuyitemagura inka barayitemaguye barangije twumva batangiye kuvuza amafirimbi ngo shango reka tubanze turye urumva twarabyumvaga ko twari ahantu harangaye ibirahure babimenye ngo reka ubundi se ngo turiya dukobwa n'abagore ngo twarangije gupfa mu bwonko ngo reka tubanze twirire inyama nitumara kurya inyama ngo turajya kufatamo abo tuviyora abo tugira abagore urumva babivugiraga aho ngaho ariko niba ari ikintu mu buzima numvaga kinteye ubwoba kindi gisatira urupfu ni ugutwarwa n'umuntu utazi akagukora ibyo yishakira icyo kintu buri muntu wese yumvaga afite ubwoba bw'icyo kintu ndabyibuka ko twongeye turasenga tumaze gusenga ndabyibuka ko noneho mujara we niwe wabashaga kudusengesha mujara bukeye yabaye nk'utaye umutwe araduta agaruka kumumena turamwinginga ngo hagume arabyanga aragenda atireka njye kugwi wanjye noneho nta muntu wari ukidutera morali rongo dusenge ariko tubona ko urupfu turwegereje ubwo ngubwo bamaze kwica inka byari bibaye nka saa 10 bamaze kurya inyama barotsa bararya barangije baritahira ntiwumva ko Imana itanze igitambo cyacu turokotse reka tubyite ko ariko twarokotse tugiye kumva ninjoro rero saa moya twumva imirindi urumva nta n'itara twacanaga twabaga twiteguye ko isaha n'isaha noneho n'inzugi twakingaga bari bazirashe kwari ukwegekaho gusa ukicara muri ayo maraso ukicara muri uwo muvu w'amaraso
twiteguye urupfu tugiye kumva twumva isasu rimeze nk'irivuze tuvuga noneho barinje birarangiye abo turi kumwe turahoberana dusezeranaho noneho turavuga urupfurura n'ubundi nitwe twari dusegaye bagiye kutwikuza tugiye kumva twumva inkotanyi zirazamutse zirinjiye barakomanze bati turi inkotanyi urumva kukubwira ngo inkotanyi twumvaga ari interamwe zirimo zidushuka ngo babone uko twishima baturangize turabwira tuterega ntabwo inkotanyi tuzizi niba icyo ikibazanye ni mukirangize batoya bati turi inkotanyi ni muhaguruke urumva bari bafite iminota mike frije bari abantu bari bafite ubwenge bukomeye bara abantu twabohojwe n'abantu ngira ngo batarenga sinzi niba bari banageze kuri 20 menye bari nk'abasore nk'icumi barangije twa twarahahamutse batunga amasitimu bakimurika twareba tukabona abambaye bote bambaye dutenge buriye igitenge n'isinyi ikomeye y'inkotanye tudashobora kwibagirwa tubona abambaye bote twatushapo noneho umwe muri bo arivuga hari mushiki we wamumenye harimo umuhungu w'inyamirambo yivuze mushiki wavuze induru niwe wagiye akomangira yandi mashambure yose ati muvemo inkotanyi zatugezeho none turakunda dushirika ubwoba turasohoka dusohotse twari turinzwe n'interamwe frigence nyinshi njyewe njya nibaza ngo harano twahaciye gute urumva baradusohoye baratubwira muceceke bati hari ayandi mafamiye mwibuka yasigaye turababwira hari abantu twari dufite kwa padiri hano yari afite twibazaga ko nabo mwajya kubakurayo bagiye gukomangira kwa padiri kugira ngo basohoke kwa padiri barabyanga kubera ko bumvaga ko ari interamwe zije kubiba abantu padiri yanga gukingura ubwo ya ba bantu turabasiga baratumanukana buhoro turabanza turicara muri icyo kibuga kugira ngo babanze abo mu mashuri bose babasohoremo twicara muri cya kibuga mu ntumbi twari mu ntumbi kuko wagiraga gutya ukigizayo gato ukicaramo baravuga bati mubanze mutuze gatoya urumva babaga barwana abandi bari bamaze kwinjira muri St Andre abandi bari inyuma barimo barwana n'intera hamwe mu by'amahirwe twasohotsemo nka niba ntibagiwe neza ndumva twarasohotsemo nka sambiri zijoro turamanuka barwana tumanuka rwampara ariko njyewe njya mbyibaza nkibaza ngo inkotanyi harya buri iyo zitaza kubaho njye numva ari Imana yohereje kiri ni igitambo Imana yatwohereje ngo baturokore nta muntu n'umwe aruzi ko ubwoko umututsi yakongera kurokoka twaramanutse tugera rwampara bararwana ubwo abandi bana baturimo hagati bakagenda babwira amafamiye yabo musohoke ayo binaniranye tugakomeza tugeze ku hejuru gikondo hejuru kugira ngo tumanuke majerwa hariya byari hatari njye nibuka nkavuga ngo hariya hantu kuba tutarahashiriye ni indi Imana yakoze igikomeye turimo turarokorwa n'abantu bake cyane bishoboka abahungu b'abasore bakeya aho hantu rero twahamaze nk'isaha yose barwana hejuru mu bajepe hariya abasirikare bo kwabyara Imana barimo baturasa twararyamye bararasa ndabyibuka ko harimo n'umusirikare w'inkotanyi wahakomerekeye nkeka ko yanahasize ubuzima kuko bamurashe mu nda twarabibonaga bararasa bararasa turaryama twahamaze nk'isaha yose kugira ngo twikubite muri kaburimbo byari ibintu bikomeye ariko mu by'amahirwe tugera muri kaburimbo hari amajerwa twambuka rero igishanga cya Kicukiro kiriya gishanga cyarimo indaki zo kwa Habyarimana cyarimo abasirikare bo kwa Habyarimana bimwe biteye ubwo igishanga cya Iraq nimwo twaciye njyewe njya nibaza ngo ese bariya abantu nubwo batwicaga imbaraga zabo zari izishye kumva dushobora guca mu gishanga kuko twagiciyemo nka twagiye gukomeza Kicukiro ngo duce kwa Rando bavuga ko imbere hari imirwano ikomeye cyane noneho tumanuke rero mu gishanga hariya turazamuka twaguye CND saa 1 za mu gitondo bwari bukeye rwose ariko turagenda tujya muri ariya mashuri
abandi bajya muri Saint-André kuko twari benshi impunzi zari nyinshi bamwe binjira muri CND abandi tujya mu mazu yari hano hino ya CND hari amazu ya etage bagiye badushyiramo twumva rero ubuzima bumeze nk'aho bugarutse nubwo urumva kuba urokowe wumva ngo ubuzima bugarutse tugeza aho ngaho rero inkotanyi ziratugaburira tumera neza dutangira kugarura ubuzima imyenda yaratuboreyeho batangira kuduha imyenda yo kwambara mbese tumera nk'aho tugarutse mu buzima tutarahamara ibyumweru nka bitatu babatangiye kuturasa nabwo barahatuvana batujyana ikabuye ikabuye turaharara noneho rero baduha amabisi dukomereza ibyumba ibyumba rero niho nakubwira ko wenda ari cyo gice cy'ubuzima bwacu bwo kuruhuka noneho twari tugeze muri zone y'inkotanyi yafashe ari naho umugabo wandongoye niho yari yarafashe igice cyaho niwe wahayoboraga rero Frigence urugendo ni rugari cyane kubivuga ni ibintu navuga bukira bugacya ariko niho dusa naho ibyumba twaboneye ubuzima dutangira kubaho buri muntu wese afite amatsiko yo kuvuga ngo se iwanyu barapfuye njyewe ndabyibuka ko ndi ibyumba najyaga mfata umunsi nkirirwa ngenda mu mpunzi zose ndeba ngo wenda ariyo musaza wanjye nkavuga ntubuse kuko Deo yarapfuye inusa yarapfuye wenda musaza wanjye mukuru we yapfuye mureba ariko abandi numvaga bidashoboka na mama kuko bari bambwiye ko yapfuye ariko nkumva nka papa ariho mbese nkirirwa ngenda mu mpunzi ndebagura ndeba bukanyiriraho nkongera ngataha hakaba n'igihe nihishe abo twabanaga batabizi nkasohoka nk'umuntu ugiye kuvuma nariza nkakubita ijerekani hasi agenda mu mpunzi ndeba ariko nisanga famiye yarashize uwo mukuru wanjye yaje kunsanga ibyumba nawe nzi ko atakiriho nawe yaragiye ararongotana agera za Nyamata ageze Nyamata bamubwira ko ndiho sinzi umuntu wamubwiye ko ndiho ni umukobwa twabanaga mu buhunzi bamwitaga Yvonne agiye gusura iwabo bari bamubwiye ko barokotse mama wariho na mukuru we agiye Nyamata kubasura akubita amaso mukuru wanjye arumirwa aramubwira tuzi ko ndi kumwe na murumuna wawe mukuru wanjye rero nawe nuko yavuye inyamata ansanga ibyumba twongera tumera nk'aho nyine mbonekewe kubona umuntu mvukana nawe wumvaga ubonekewe rero tuza kuva ibyumba genocide isa naho irimo irangira tugaruka batugarura i Kigali tugaruka ku mumena twari abantu benshi frija batubwira ngo tugaruka i Kigali wumva gusa naho wumva udashaka kuva mu buhunzi reka ariko mbyita wumva gumaze kumenyera ubuzima bwo kubana n'abandi noneho kukubwira ngo ubuzima buragarutse musubira i Kigali wumva gusa naho wongeye gupfa ukibaza uti se ndasubira i Kigali njye hehe ndabana nandi famiye nzayikurahe noneho kutubwira ngo dusubira i Kigali twaraye turira tukibaza tuse turajya hehe urumva bari batangiye kuzana amakamyo ngo mugaruke mu Kigali mugaruke mu mafamiye twe rero twumva nta cyerekezo dufite uko twabanaga twese twahise tugenda twizira kwa Judite ku mumena twese twagiye tuva kwa Judite buri muntu wese ajya muri famiye yagiye abona ariko twese twagumye hamwe rero inzira y'umusaraba yacu niyo ngiyo ubuzima twabayemo bukomeye ariko turacyariho kandi turacyavuga amateka yacu ni nayo mpamvu ki umuntu upfobye genocide twararokotse nk'abarescape uba wumva bigukoze mu bwonko uba wumva wibaza uti se uyu muntu yibagiwe bingana iki yibagiwe aho twavuye yibagiwe aho inkotanyi zadukuye nkumva rero ntasoza buhamya bwanjye wenda utaragira ibyo mbaza ntashimiye inkotanyi cyane inkotanyi aho ziri hose nizo dukesha ubuzima nizo dukesha kubaho ngashimira umugaba mukuru w'ingabo Paul Kagame ari nawe nyakuwa perezida wa Repubulika yacu Imana igibaho umugisha njye numvaga ubuzima nkunda kubivuga ari nacyo gice cyanyuma njye nsoza
nkunda kuvuga ngo numvaga njyewe ubuzima bwanjye nta wundi mbukesha nkumva mbukesha inkotanyi nkumva nta n'undi muntu wambera umugabo mu buzima nkumva umuntu wambera umugabo ari muri bari abantu nyine bandokoye rero ndashimira Imana ko icyo gihango nta gitatiriye umugabo wanjye mfite n'inkotanyi ndashimira Imana ko nubakiriwe mutware wanjye kandi ko dufitanye abana kandi ko nshimira Imana ko nezerewe kandi nguwe neza ko nkiriho nkaba mfite n'amashami yanshibutseho urakose ntabwo gye ntabwo nanditse ingingo nyinshi ariko reka banze ngushimire ubundi urugendo ntanzira navuga ngo ni formule imwe abantu barukotse bashobora gukoresha ngo bibari inzira imwe ahubwo biterwa n'ukuntu umuntu umva afite imbaraga aho gatereka ngirageze ngirageze ubundi kuvuga inkuru yo kwicwa n'akabaro ugaruka kubawe ni ubutwari bukomeye cyane rero ndagushimiye cyane ko izo mbaraga Imana yazigutije ukatanga ubuhamya mu nzira zikurikira mu buryo bukurikiranye Imana yadufashije nubwo ubutwari rero wagize turagushimiye cyane ntabwo nagize ingingo nyinshi uko wagiye ukurikiranya iyi nzira yo kubabazwa yo kwicwa ntabwo nagizemo ingingo nyinshi zihariye nakubazaho ariko harimo dukeya hari ahantu ugitangira wavuze iby'indirimbo yitwa gashaka buhake muri segonderi abatoya nk'umubyeyi urabizi hari igihe tuvuga iby'icyo gihe ukumva akantu kose ukagira amatsiko yego iyo ndirimbo hariyo wibukaho agace gato yo kukaturirimbire yego ni indirimbo yajyaga ivuga ngo ndasezereye ye ingomi ya cyami ingomi yagiye kena gikoronize birajyana tubona demokarasi twizihiye muze twishimira ubwigenge noneho hari ahantu bageraga bakavuga igitero bakivuga bagahita bampagurutsa ngo wibuke ikiboko wibuke shiku ngo wibuke iminsi wamaraga ngo ukorere umutware nta naguhembe maze wishimira ubwigenge ako kanya nabaga ngize ikibazo gikomeye mu ishuri hari umwarimu umwe wanyigishaga ntajya nibagirwa bitaga biya agahita mpagurutsa ngo wumvise waguruka akabangejeje imbere y'abandi banyeshuri ngo urumva ngo icyo gitero icyo kivuze urumva nari umwana muto ntanazi n'ibyo bivuze nkatega amatwi akabara nkubise ngo ikiboko ngo uzicyo ari cyo nti ntacyo nzi ngo mwara dukubitaga akabara nkubise abanyeshuri bakabarasetse bakaba bavugije induru urumva nahitaga nkomereka cyane nkababara nagera mu rugo nkababaza nti gashaka buhake ni ibiki nkataha nabyimba byimbye yankubise agahita nyigishiriza w'isitwari ngo batutsi ngo muzi uko bari bateye ngo bari bafite imbavu ngo 16 n'ubu ngubu nyangira amatsiko imbavu dufite uko zingana bakatwigisha isitwari yapfuye nk'uko bavuga ngo batutsi ngo bafite imirizo ngakubitwa kubera iyo ndirimbo noneho mu gihe kibarura rero iyo ndirimbo niyo yabanza bazakubarura mu kigo hose abatutsi bahari buri mwaka nabona batangiye kuza kubarura nkaba nsabye uruhusa rwo kujya kuri toilette rimwe najya kuri toilette ngaherayo nagaruka nkongera ngakubitwa urumva aho ni ahantu hankomerekeje cyane mu buzima ngira ngo iyo ndirimbo ni iya Bikindi Simoni Bikindi Simoni yahamijwe ibyaha bya jenoside kubera izo ndirimbo yego nizo zamuhamije icyaha yego icyo yari uvuze cyashiku n'ikiboko abazi by'amateka ababirigi basimbuye abadage mu 1916 yego ibyiza by'u Rwanda byose babikuraho muri cya kindi bita divise pour mierenye yego muri kwa gucamo abanyarwanda amacakubiri kubaremamo ibice bagendeye kubyo bita ubutubutwa n'ubututsi ubwo nakandi gucishamo kubadukurikiye n'ubundi ni amasomo tuba dutanga yego icyo gihe niho bazanye icyo kwimakaza bamwe mu mateka twagiye duhabwa n'abantu bakuru bavuga ko bafashe abari basanzwe ari abatwari ku gihe cy'ubwami wabaga umutware ufite inka ufite ubutunzi
bimakaza abo bantu hanyuma rero bazana n'icyo bitaga imirimo y'agahato. Iyo mirimo y'agahato no kuvuga ngo nibo bakoraga igenzura, kuko batubwira ko kugiye cy'ububirigi umwami yari nk'uwa gatandatu mu bafata ibyemezo. Yego. Rero uburyo utitabiraga iyo mirimo yarakubitwaga, kandi abakubitaga babaga ari abayobozi. Aho ngaho nyamara kubiga amateka mu myaka y'1944 ntibuka neza, umwami Rudahigwa yakuyeho icyo bita agahato cyangwa se ikiboko akuraho muri mirimo yo babyitanga ngo yakuyeho akazi, ariko yakuraga iyo mirimo yo kuhingira umuntu ukamuhingira yashaka nta naguhembe ibyo bita nyine imirimo y'agahato n'ikiboko agikuraho. Umwami wundi tugiye mu byo twita classema cyangwa se ibyo ngibyo by'ubutu n'ubututsi, umwami niyo ari umututsi mukuru. Yego. Nose kuyabikuyeho ku batazirikanye icyo. No kuvuga ngo byari ibintu byo guterateranya kugira ngo babone uko bangisha abandi abo basangiye isano b'abanyarwanda. Urumva n'utwo tuntu tw'urwitwazo bashyiragamo. Nicyo bitaga shiku, bakabyita nicyo bitaga ikiboko. Nibyo byose. Frishanse wenda ntaguciye mu ijambo, bariya abantu mbona ko bigishijwe ubugome bakiri batoya. Urumva nko kwigisha abana bo muri primary agakura azi kwanga umututsi cyari cyo bwari ubugome bukomeye, kuko iyo ujya kwigisha ubugome uhera mu rubyiruko. Kandi leta uko ikuyoboye ni kwifata. Njya ndeba uburyo ubu ngubu batwigisha ubumwe n'ubwiyunge, batwigisha kutihorera ukumva nyine ugendeye muri icyo kintu. Kiriya gihe rero ubutegetsi bubi nibwo bwateye biriya byose kubaho cyane. Ikindi kintu ubwo ngira ngo ako ngaho abantu barakumvise, abatoya n'abakuru ende batabyibukaga izo nzitwazo zari z'icyo gihe, kandi zose umwami Mutara Rudahigwa niho wazikuyeho. Ni naho havuye intandaro yo kumugirira ishyari. Baravuga bati uyu nguyu gahunda yacu yo gutatanya abantu ngo tubayobore baryana ari kuyitambika. Yego. Niho havuye n'ibindi byinshi baramwica. Yego. Ikindi kintu nahoze na nkurikirana muri bwa buhamya bwose. Hari wavuze wa mwana wa musaza wawe. Yego. Yabatijwe nde, ese aracyariho? Ako kantu naribuze kugasorezaho bwa nyuma kuko nzi neza ko ari ikintu cyatera amatsiko abantu n'abakumva ubu buhamya. Yego. Frija, Imana ni nziza. Uriya mwana wa musaza wanjye icyo gihe yiswe Rutayisire Isimbi Mireye. Uwo mwana ariho. Noneho na wa wundi wa nyina yari atwise inda y'amezi atandatu, papa we agapfa atwise ariho nawe. Ubu ndashimira Imana ko mfite abana ba musaza wanjye babiri b'abakobwa bageze mu myaka mikuru. Umutoya afite ngira ngo imyaka 27, umukuru afite 28. Ni abana beza cyane, bari hanze, bari mu gihugu cyo hanze, ariko ni abana bajya baza kunsura. Mama we nawe yaragiye ari mu gihugu cyo hanze. Ni abana bajya baza kunsura iteka mu gihe cyo kwibuka. Ni abana bantuma kuri message ya papa wabo. Ni abakobwa bakuru. Rero ndashimira Imana ko iwacu tutazimye. Mfite abana ba musaza wanjye bombi bariho, kandi bajya bazi naha amateka nk'ayabigisha, nkabajyana ku gisozi nkabereka aho ba onkere wabo bashyinguwe, nkabereka aho grammeri ashyinguwe ariwe mama wanjye. Nagize umugisha wo kuvuga ko abavandimwe banjye abenshi narabashyinguye. Papa naramushyinguye, mama naramushyinguye, papa ashyinguwe ku rwibutso rwa Kibagabaga, mama ashyinguwe nawe ku gisozi. Nagiriwe umugisha wo kubabona. Basaza banjye babiri bari batuye Nyamirambo kurya nyuma, nabo bashyinguwe ku gisozi. Kereka uwo musaza wanjye umwe wo muri St Andre, nacyo kintu kijya kitubabaza abarisikape b'Inyamirambo. Tujya tubabazwa n'ahantu abacu baguye, n'ubu tukaba tutazi aho baba bajugunye. Muri St Andre abantu baharukuke buriya ujya ubona ririya buye twakoze ririho amazina y'abacu, nta wacu ushyinguwe. Ni signification yo gusa yo kujya kubibuka, ariko ntabwo tuzi mu by'ukuri aho babajugunye. Icyo kintu nacyo kiradukomeretsa kuba kugeza ubu tutazi abacu aho bajugunywe. Muri iyo misa yabatijwemo uwo mwana
nta wundi muntu wabatirijwemo byari uwo mwana gusa nuwo mwana wa musaza wanjye gusa kuko yari misa musaza wanjye yasabye padiri kugira ngo umwana we adapfane cyaha cy'inkomoko urabizi imyemerere yacu imyemerere y'abakatolike icyo gihe bumvaga ko umwana ukiri mutatarabatizwa ari nka sakirirego yero yari misa ye rwose nta wundi wayibatirijwemo hari izina ukunze kuvuga ryitwa ryitwa mujara yego mujara ni muntu ki ninde mujara rero nubariho mujara no mumama nabyita ko ari umumama ntabwo akuze ariko ni umumama ukiri ukiriho ari kumumena atuye hariya nawe twari kumwe muri Saint Andre kandi koko n'umugabo we nawe nyuma yaje kurokoka muri za ntumbi umugabo navuze bita Théophile yaje kurokoka nyuma rero kubera imipanga n'ibiki bagiye bamutema ararwara nyuma aza gupfa ariko mujara no mumama muriho niwe marene w'umwana wa musaza wanjye kandi n'ubu ngubu ariho kumumena rwose no mumama mwiza ukunda imana nkuko nabivuze kandi n'ubu aracyayikunda arantu bavuze cyangwa reka ninjire mu gice kigana ku cyo gusoza ku gice kigana ku gice cyo gusoza harano wavuze wakoze ubukwe cyangwa se wavuze wafashe umwanzuro uvuga uti nifuza ko nazashyingiranwa n'umwe muri izi ntwari z'inkotanyi ubukwe bwabaye ryari urakoze cyane abantu benshi ako kantu utakambaza nari kumenya ko kagusobwe rero Frigence genocide kirangira nagarutse kumumena koko mbana na muramukazi wanjye muri yanzu yamenaguritse muri yanzu idafite icyizere cyo kubaho ariko wenda ubwo nakantu kamatsiko ngiye kukubwira wenda wari ufite amatsiko yankotanye koko yitwa ko ari umugabo wanjye ubu ngubu icyo gihe akaba ari we watuvanye ibyumba atujyana i Kigali yabanaga n'abasirikare b'ama escort be harimo umwe escort umwe bitaga Kinyata yari afite mu mushiki we twabanaga bitaga Muzirankoni noneho rero urumva nk'umuntu ufite afandi yeskotinze nsubiye inyuma ho gato aramusaba tugiye gutaha i Kigali ati ko mfite bashiki banjye bari hariya mu buhunzi afandi wa nteyiteka aho kugira ngo bagendere mu bikamyo ukampa amamodoka nkabimura urumva koko ntabwo yatindiganyije kiriya gihe babaga bafite emosiyo nyinshi cyane zo gufasha abantu n'abanyarwanda icyabashimisha cyose bumvaga bagikora araza urumva icyo gihe yari afite ipeti rya majoro yari majoro afite abasirikare benshi cyane ari muto muto urumva kubera n'intambara n'iki kurya ntibyari byoroshye araza ari kumwe n'ama escort ye baraza ibyumba twabaga muri groupe araza areba ahantu turi areba ukuntu turi benshi aravuga ati ndabona rero muri benshi reka nsubireyo nshaka imodoka nini muri buze gutahamo mukagenda neza icyo gihe koko yaragarutse ariko ubwo ijisho rye ngira ngo ryaguye kuri njyewe nkeka ko ariko nabyita arangije rero azana amamodoka aratwimura ariko kuko twari benshi hagenda igice cya mbere igice cya kabiri rero ni njyewe wari urimo ndi kumwe n'uwo Muzirankoni turasigara turariwe ibyumba turariwe mu gitondo abyuka aduha amamodoka aranaduherekeza abona aho tugiye kumumena atuzanira ibyo kurya atuzanira ibyo kunywa ubwo urumva rero mu magambo make we abaramenye ariko kubera ukuntu Frigence umuntu yumvaga yaribabariye nta n'icyerekezo cyo kurongorwa numvaga mfite ariko numvaga ndi mutoya ikintu nifuza kwari ukwiga numvaga chance yose nabona nasubira mu ishuri ariko uko ubuzima bugenda bukomera bugenda budukomerana nza kugira mukuru wanjye aza kurwara wa mukuru wanjye narokokanye nawe aza kurwara arwaye aza gutwarwa n'inshuti yacu umudamu bita Julienne n'ubariho atuye Karuruma
aza kumutwara icyo giye baga ku rwesero amujyana kumuvuza yararwaye igituntu kubera ubuzima bubi n'imibereho mibi aza kugira ikibazo cy'igituntu amutwara ku rwesero kumuvuza amaze kugenda rero nasigaranye na muramukazi wanje na babana batoya nakubwiye bari batu yarafite uruhinja wa undi mukuru yarafite nk'imyaka nk'ibiri dutangira struggle y'ubuzima bukomeye ntangira kwikorera ikijerekani ntakizi icyo giye twavomeraga ahantu rwampara hasi cyane ariko muri iyo minsi umugabo agakomeza yavansa arambwira atariko rero ndifuza ko wambera umugore yabimbwira nkumva ni ibintu bitabaho nari mutoya nkumva ntabwo naho byemera ariko ubuzima uko bugenda bukura mpita mbona ko atari umuntu ushaka kunyandavuza arambwira ati rwose ndumva naragukunze kandi ndifuza icyo ushaka cyose nzagikora nkamubwira nti ngewe nkeneye kwiga ati nzagusubiza mu ishuri so nihuse rero kugira ngo ntarambira abadukurikiranye ubwo 95 rero twemeza gukora ubukwe mva kwa musaza mva kwa muramukazi wanjye kuko hari hatoya njya gushaka iyindi famiye nasabirwamo hari abantu bari baturutse hanze bari bamaze kutumenya twebwe tutarabamenya bavuga ko ari bene wacu njya gusabirwa ku musaza yari marume bamwitaga Karegeya yaratuye Remera yaravuye hanze ariko aza dushakisha yari nyirarume wa mama aza dushakisha niho rero nagiye gusabirwa ubukwe bwacu buba itariki 18 z'ukwa gatatu 95 umugabo wanjye ari majuru urumva umwana wari urokotse kuva mu buzima bw'uburetwa ukava mu buzima bw'imibabaro ntangira noneho ubuzima bumeze nk'aho ari ibyishimo dukora ubukwe bwiza cyane n'ingabo y'igihugu nca mu nkota ari ibintu mu Rwanda tutamenyereye ngira ubukwe bwiza bubera hariya muri ka Kigali ndashyingirwa turabyara ubu rero umugabo wanjye ageze yari ku rwego ari ku rwego rwa generali urumva ko nshimira Imana yamurinze mu ntambara zose tukaba tukiriho kandi nanjye nkaba nkiriho ndabishimira Imana ngira ngo yundi yo tuvuze ku gice kiva mu rupfu twinjira mu buzima izo ni etape warokotse wese mu buryo butandukanye n'ubugundi ariko ni etape nziza kuko zo guhobera ubuzima ukongera ukumva ko kubaho bishoboka wenda utarambaza kandi hari akandi kanyuma nakomerezaho kugira ngo igice cy'ubuzima bwanjye ngisoze cy'ubwo ngubwo maze kwinjira mu gihe cyo gushaka ndaboneraho no kumushimira cyane ko yambere umugabo mwiza narongoye ntararangiza kwiga nk'uko nabikubwiye rero yansubije mu ishuri intego yanyemereye arayisoza ansubiza mu ishuri ntangira dosiyemu secondaire troisiemu quatrième cinquième sixiemu ndarangiza sixiemu secondaire abona ko bitanahagije arambwira ati komeza wa avance ndavansa njya nkomereza muri université ya Yerika naho ndiga ndarangiza ariko nkaba nari mfite umujinya cyane ako kantu sinakakubwiye frisha numvaga muri secondaire niza amategeko droit numva ubwonko bwanjye bwifuza kuko papa yari umuganga papa yanafunzwe no mu byitso hari ibintu byinshi nagiye ndenga kugira ngo ubuhamya bwe kurambirana papa yarafunzwe mu byitso nsubira inyuma gato igihe nagomba gukora exit anyandikira agapapuro ngo kuko yari umuganga yifuza ko ari umwana we waba umuganga anyandikira agapapuro ngo muri section nzahitamo zose nzahitemo ubuganga noneho rero mbonye ukuntu papa bamwishe yambaye itaburiya ubuganga ndabwanga ariko noneho intego yanjye kubera agahinda nari mfite iravuga ngo ubwo ndasubuganga reka nziga amategeko hanyuma njye mburana hanyuma ziriya nterahamwe zatwishe nzicira urwa Pilato numvaga mfite umujinya ariko uko leta nziza igenda itwigisha ubumwe n'ubwiyunge umujinya ugenda ushira duruwa ndayireka nyiga muri secondaire duruwa nyiretse ngiye muri université niga
droit d'administration ubutegetse n'amategeko ariko numvaga domaine yange yose nshaka kwijyana mu butegetse n'amategeko n'ubutabera mbese ibintu byose bindengera frija numvaga ari byo nkeneye cyane rero université narayirangije urumva ko nshimira umutware wanje cyane cyane ko indangagaciro zo kumbera papa na mama yazubahirije urumva ko rero umugabo wanje yambereye byose yambereye papa na mama amberaho ababyeyi banje batari ansubiza mu ishuri arandihirira ndamushimira cyane ko ubu ngubu ndi umugore wihesheje agaciro kandi nkundi igihugu cyanjye ubu ngubu nkabana nakora ndashimira Imana rero ko bwa bupfubyi kwa kwiheba kwa ubu ngubu ndimo gusoma ku cyanga cy'ubuzima yandirimbo bono majyaririmbo ngo icyanga cy'ubuzima nange ubu ndimo ndagisoromaho uvuze bono mpita nibuka ikibazo ndi buze gukubaza ariko cyo nashyigize cyanyuma yego ni cyanyuma pe reka twumve Nyamirambo y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane ubwo ni Nyamirambo cyangwa Rwampara cyangwa muvuye ibyumba yego mu myaka mike ariko itari na mike cyane hari iki bintu biri Nyamirambo tubona hari iki icyenda kane frija Nyamirambo rero tuhahingutse hari hateye agahinda yamazu yose tuzi ya mihanda yose tuzi yari imimbwa imbwa nizo zirukankaga Nyamirambo amazu abomaguritse amabati ashwanyaguritse nuvuga ngo Nyamirambo yari yamaze kwinjirwamo n'abantu baturutse hanze abenshi aribo bagiye babohoza amazu amafamiye yarapfuye yarashize Nyamirambo yari yuzuye imbwa mu muhanda niyo sura ya mbere nabonye ya Nyamirambo icyo gihe tugarutse muri ubwo buzima yari yuzuye imbwa zaramenyereye kurya abantu zakubona ukabona zirashaka kwirukankaho ariko kubera uko ubuzima bugenda bugaruka ukabona ubuzima burimo buragenda buragaruka ariko Nyamirambo nta byishimo byayo yari mbi gusa reka njyanishe no muri iyi minsi turi harabura nk'ukwezi kumwe ngo twinjire mu kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi mu minsi ishize nko by'umweru bibiri bishize wabonaga rwose bafite ingengabitekerezo ya Jenoside no bayigaragaza abapfobya n'abahakana n'ingengabitekerezo ubonaga ari ibintu byazutse cyane yego reka mfate urugero warokotse wita ko yarokotse agapfobya Jenoside kuri wowe uzi icyo bita kurokorwa kukuvana mu rupfu umuntu uwo ngo ubyumvise wumva frija reka nkubwire hari ikintu kimwe kimbabaza kugeza ubu ngubu biriya umuntu warokotse akaba mu buzima nk'ubwo twabayemo akarihirwa na farije agafashwa n'ingabo z'igihugu kuri iki gihe akaba pfobya uzi ukuntu uwo mwita yararenzwe amaze kurengwa biranambabaza cyane kuko birambabaza nahagera nkumva ngize n'agahinda cyane umurescape wibagiwe yibagirwa nabi kandi umurescape wibagirwa aho twavuye njyewe namubara ko arenze n'intera hamwe arenze za ntera hamwe zatwishe arenze babagome ntekereza ko umurescape wapfobeje budya rutwa n'uwapfuye kuko kwibagirwa amateka wabayemo birutwa nuko wapfa kuko kuyapfobya warayabayemo ukageraho wumva watukana ukageraho wumva wakwibagirwa aho waba wavuye nkeka ko n'Imana itakwakira frija kuko twarababaye bihagije kubona umuntu upfobya Jenoside akavuga ibitavugwa arutwa n'uwapfuye singiye kukubeshya tukaba tutakimubona kuko twebwe iyo upfobeje wumva njyewe numva ubwonko bwanjye ngiye kumera nk'aho ngiye kugira turoma sinigeze ngira turoma kubyambayeho umuntu arabivuga akarira ariko no kubona umurescape upfobya mpita numva ngiye kugira turoma nkibaza why uyu muntu abaye ati uyu muntu
ari ubuhe buruzi numva nge nabiburira mbiburira inyito mbiburira inyito ahubwo nkumva ngeze hahandi umuntu apfobya nkazimya televiziyo kugira ngo ne kubona ibyo avuga kuko twarababaye bihagije kandi turimo turaharanira kugira ngo tugere ku bumuntu iyo wumva rero mu rescape udukomerekeje ariyo mpamvu mvuga ngo twitandukanyije no mu rescape wari we wese wapfobye genocide reka tugere nabyita nko ku isomo ibanziza ikibazo cy'anyuma gitoya yego reka dufatire ku bantu bafite nk'imyaka nka 30, 27 ntabwo ari batoye bazi rwose amateka y'u Rwanda barabasha barabwirwa bakumva yego ariko ntibujije ko wenda harimo n'abatumva yego umujene w'imyaka 27, 26 kuzamuraho gatoye kugeza niho kuri 40 wamubwira iki hari ibyiza by'u Rwanda hari abashobora guteza ugasaba umuntu aratinda kumva iby'iterambere aratinda kumva ndetse n'ibyo byose by'abapfobya n'abanenga leta yagize u Rwanda rwiza gutya burya ababivuga burya bashobora kuba bashobora gutwara umuntu yego abajene bumva iki kirijambo babwira ikintu nabwira abajene buriya frija uwambaye kireze ntamenya ko kera ngewe kubera ko nakwita ko nakuriye muri iki gihugu kandi ndi umujene urumva nakivukiyemo nyirererwamo ngikomerekeramo urugero wenda rekane kujya kure mbwire nabana nabyaye kuko ubu nabajene niba narabyaye muri kiriya gihe ubu nuvuga ngo umwana wanjye mukuru afite 25 afite 25 arimo ararangiza masters nuvuga ngo uwo niwe mujene uburiho reka wenda ne kujya mu bajene ba kera mfata urubyiruko ruriho amashami yacu yadushibutseho na navuga ngo bagize chance bavukiye mu gihugu cyiza gitemba amata n'ubuki ibibazo abajene bacu bahuye nabyo niba basaza bacu barapfuye bari abajene kiriya gihe bari n'abana batoye njya mbara nk'imyaka icyo gihe bari bafite ngasanga nka musaza wanjye nakurikiraga yapfuye afite nka 22 ans yari umujene ariko yari umujene wakuze ahahamutse yari umujene icyo gihe wakuza abona nta kizera afite cy'ubuzima yari umujene wafatwaga agafungwa mu byitso agatotezwa akamburwa ibyangombwa ubu rero bitandukanye n'abajene b'iki gihe ikintu nabwira abajene b'iki gihe urubyiruko no gukunda urwababyaye bamara gukunda urwababyaye bagakangurira n'abandi bajene bari hanze bagifite ya myumvire yo kumva ngo Rwanda ngo umuntu ngo nta fite ubwinyagamburiro ngo nta uvuga ariko se frija batugenze bate koko upfobya yarihiwe na farije niba yaranabikorewe yize arihirwa na farije niba taranarihiwe na farije ariko yaranize arinda arangiza nta numubwira ngo biti ubu ngubu turize turaminuje abandi basaza bakiriya gihe nabo batigeze biga ubu kuri leta harimo abarimo kwiga bananiwe kwiga kiriya gihe none se dushime leta yacu tugeze hehe ikintu rero nabwira abajene nabakangurira bige ariko banarebe kuri barebe turimo turava he tujya hehe turimo turiga tujya hehe niba abana bacu b'igihugu babona za buruse abajene bakajya kwiga hanze bakajya kwiga ikoranabuhanga bakajya kwiga iyo ni chance ni opportunity igihugu kiba giha abana bacu numva rero abajene nabakangurira gukunda urwababyaye kandi bagakura kuko ni bo Rwanda rw'ejo bagakura batanga umusanzu mu gihugu ndetse bakangurira gukunda urwababyaye gukunda igihugu ndetse bakiga bavuga ngo twijyana imitungo yacu hanze ahubwo duteze imbere urwatubyaye kuko hanze nta byishimo birute ibyahanga hanze no kujya kuba umucakara w'abazungu ahubwo ni abajene nibige bavuga ngo tugomba kwiteza imbere mu rwatubyaye bajye hanze bige bakureyo ubumenyi ariko baharanire
urwababyaye numva ari cyo kintu nabakangurira kandi amateka mabi yaranze abajene ya kiriya gihe abana nibo bicaga abandi bagenzi babo nibo bakanguriraga abajene kujya mu ntera hamwe urubyiruko rw'iki gihe Imana izarurinde amateka mabi nka yaranze urubyiruko rwashize indagagaciro ni ikibazo cy'amatsiko umbajije ariko kitanakomeye cyane ku muntu ukunda igihugu kandi ureba umunsi ku wundi nyakubahwa Perezida wa Repubulika indangagaciro ya mbere agira akunda ukuri ni umugabo ukunda ukuri ni umugabo ukunda guteza igihugu imbere kandi indangagaciro yindi ya kabiri mubonaho kugeza ubu ngubu agira ishyaka mu byo akora aravansa ntabwo ategereza ko wowe ari wowe wavansa agutegerejeho ikintu aravansa kandi yamara kwavansa akanatsinda kandi agashyira ibikorwa imbere kuruta amagambo Perezida wacu agira ibikorwa bizima byiza kandi agira ibikorwa byubaka kandi agira ibikorwa bikunda abanyarwanda agira ibikorwa bikunda kubona ashaka ko u Rwanda rutemba amata n'ubuki ashaka ko abana b'u Rwanda bagira amahoro nkunda rero indangagaciro ze zo gukunda igihugu no gukunda abana b'abanyarwanda aho twebwe uwo twabonaga mbere witwa ko ari umukuru w'igihugu aho wahubwo yigishaga amacakubiri niba Frija yaratwigishije nk'umurescape ubumwe n'ubwiyunge ukicara wumva kwihorera bitabaho iburiya tatwigisha umwe n'ubwiyunge nitwari kumarana abavugwa indi nkuru abavugwa indi nkuru ariko yafashe imitima yacu afata amaranga mutima y'abarescape babaye ayaha ubuzima rero n'umubyeyi nkunda cyane musabira kurama musabira gutera imbere n'umuryango we na famiye ye Imana yo mwijuru izibuka ibikorwa byiza yadukoreye uburyo yatubohoje dufite agahinda indangagaciro ze zo gukunda igihugu no kugira ukuri n'abana bacu bazye bazimwigiraho twaganiriye tugana nyirizina ku buhamya bwawe inzira yo kutotezwa kwicwa birenga wowe ugeza ndetse no kubandi aho mwahuriye bitewe n'urwo rugendo rukomeye cyane rwo mu gihe cy'1994 reka tubwire aho muri kara gace Kanyamirambo barokotse tubabwire tuti ni mwimpore aho bari hose yego hanyuma n'abarokotse bose muri rusange mu gihugu mwimpore dufite u Rwanda rw'abanyarwanda yego u Rwanda rw'ubumwe u Rwanda rw'uko umuntu wese yubahiriza uburenganzira bw'undi u Rwanda rwiza u Rwanda rweza yego Rwanda ruzima reka rero tugushimire cyane Rose ko waduhaye umwanya kandi n'abandi bose bahaduha ibiganiro batuganirira twese tugamije kugira ngo dutange isomo ry'uko ikibi tutagiha umwanya tutagiha urwaho rwose iryo somo rero tuzirikane kandi nta shiti dufite Rwanda ruzima ntiruzazima kandi turi bazima turiho ntabwo tuzazima kandi twararokotse cyane rwose murakoze cyane ndagushimira cyane ko wumvise ko nanjye nagira uruhare mu gutanga ibitekerezo kuko iyo tuvuga amateka yacu ni imfashanyigisho duha abana bacu bazakureba bavuga ibyiza by'u Rwanda kandi banamenya n'amateka yacu murakoze rero kuba nagiranye uyu mwanya namwe Imana ibahe umugisha yakoze yego